kubushoje umwaka utari mu bitaro, kubushoje umwaka utari mu igare, kubushoje umwaka utari muri gereza, kubushoje umwaka amaboko ari mazima, kubushoje umwaka amaso areba, kubushoje umwaka uri mu rugo rwawe. Icyo ni ikimenyetso. Kubushoje umwaka amaso areba, ureba, ureba, ugasoza umwaka amaboko akora, ugasoza umwaka amaguru ari mazima, ugasoza umwaka uri mu rusengero. Icyo ni ikimenyetso. Ndiyo. Urabyemeye? Uyu mujyi utuyemo abantu ibihumbi n'ibihumbi kubera icyo ari we wateranye. Icyo ni ikimenyetso. Nimuvuge ngo amen. Icya kabiri kigaragaza ko umugisha w'Imana uyu mwaka uri ku buzima bwawe, nimuvuge ngo amen. Amen. Ni impfu wasimbutse. Iki ni iki? Ipfu wasimbutse uyu mwaka urangiye, ukaba ushoje umwaka uriho. Iki ni ikimenyetso kigaragaza ko umugisha w'Imana uri imbere yawe. Uyu mwaka hari abantu basimbutse ipfu bari mu rusengero. Yego. Hari uwaba yibutse ko arwaye barasimbutse. Yego. Hari impanuka Imana yagukijije. Yego. Hari abagiye ku iseta bavayo. Yego. Hashimwe Imana yagusimbukije ipfu. Hari igihe tubivuga ukumva biroroshye, ariko Imana yakoze ibirenze. Mvuye muri dove mu kanya gashize, umuntu aduhaye ubuhamya. Mu kwezi kwa munani yagize ikibazo, agira ikibazo nk'icyo nagize 2018. 2018 nari mu giterane kirimo abantu bikubye nk'amwe nk'inshuro nk'eshatu, kuko cyari giterane cy'uburasirazuba, bahuje amakorali menshi. Ndi ku gatuti ndi kwigisha nk'uko mpagaze, numva paralize ikinya kimfashe ku musaya. Ndi kuvuga numva marira atandahanagura, numva nk'umusaya uri kuba munini. Nibaza ibibaye biranyobera, mbwira pasiteri ngo nikomereze aho ngeze. Pasiteri araza arigisha, tujye aho tugiye bagiye kutwakirira ngo dutahe. Bazanye inyama, agafiriti, nteye ifoke ntamiye agafiriti kanga gufata, nkweye amazi aca ku ruhande ndahanagura. Pasiteri arambwira tubaye iki ko utari kurya? Kuko ntari nzi ibibaye. Ndavuga nti ndumva naniwe cyane. Ati umuntu ananiwe ntarya aranywa. Ati ngaho nanywa fanti gaca ahangaha. Barambwira imodoka igucyuriraje, njya mu modoka, ngeze mu rugo mbwira madamu nifite ikibazo, uyu musaya sindi kwiyumva neza, kandi ndi kunywa amazi agaca ku ruhande, kandi iri jisho riri kurira. Arambwira ati nose wajya mu buriri ukaryama kuri farumasi. Muganga arambwira ati wagize ikibazo, wananiwe n'umunaniro ukabije, fata uyu muti ugenda utonyangirize mu jisho uryame, ejo buzacya ayo marira yahagaze wanaruhutse n'umunaniro wagize. Bampa umuti ndaza ntonyangiriza mu jisho ndaryama. Mu gitondo madamu kubera ko naryamye mfite ikibazo arabyuka cyane itara ryo hejuru ya shambure, andebye abona ijisho rimwe rirakanuye, umunwa wahengamye uri hano. Ahambwiye ati sheri ndikanga nti bite? Ati umeze ute? Nimeze neza. Ati wahengamye? Ati wahengamye? Aragenda azana miriwari indorerwamo arampa. Nirebye mbona umunwa uri hano, navuga ukaza hano. Madamu aravuga ati karabaye urahengamye. Ahamagara umumotari bangeza kumuhima. Umuganga wanyakiriye kuri resepusiyo yaranzi arambwira umukozi w'Imana urwaye paralize fasiyare ryari. Ibi bintu byamfashije. Ati yoni stroke biteye ubwoba, turapfuye, turahengamye. Ashyira dogiteri ndebye arambwira ati wafashwe ryari? Nafashwe ejo turi mu giterane saa munani. None se ko waje utinze, iyi paralize iyo uje mu masaha atatu hari imiti tugutera igakaruma, none watinze sindagushobora transfer CHK. Ngeze CHK dogiteri ndebye arambwira ati wafashwe ryari? Nafashwe ejo. Ati waratinze, iyi paralize ubu wahengamye umunwa biragoye kugira ngo wongere ugaruke, ubishobora no gufata urundi ruhande. Icyakora tugiye kwandikira imiti wari kunywa mu masaha atatu, ugende uyinywe urebe. Banyandikira ibinini by'ibihumbi 60 bitari kuri mitiweli. Ndagenda ibinini ndabigura ndabinywa ku wa mbere, ku wa kabiri, ku wa gatatu, ku wundi wa mbere nsubirayo. Anshyira ku mashini, ansize ku mashini arambwira ngo umunwa wagarutse santimetero ezo. Sinzi ko muzi ibipurizo. Arambwira tujye uhuha mu gipurizo cyuzure, gifunge iyi karito yose uzayirangiza uhuhuhuhu. Subirayo, ibipurizo bishize. Arambwira ngo ndabona umuntu ugenda ugaruka gakeya, usigaje imyitozo ibiri. Umwitozo wundi usigaje ni uwo kujya ugenda ukirirwa ujunditse amazi. Ngafata amazi nkajundika ku buryo ataraza gutoboka ngo agwe nkwirirwa ameze ntya. Subira arambwira ati rero ati ndabona bigenda biza. Ati usigaje umwitozo wo kujya muri kine ukajyuza kabiri mu cyumweru. Nkajya muri kine bakazana mashine ebyiri zimeze nka telefoni, imwe bakayishyira ku itama, indi bakayishyira ku musaya, bagacomeka muri mashini, bagashyira ku mashanyarazi bakatse. Ya mashini ikayigenda ikurura igarura igarura igarura. Ku munsi wa kane hafi mu kwezi kose subirayo. Dogiteri arambwira ngo ndabona ibintu byaba bigenda biza ku murongo. Ati urimo uragenda ukira wari upfuye. Ariko umunsi wa nyuma navuye muri kine, narasohotse ngeze ku muryango wa kine, nsanga umugabo bazanye mu kagare ngo yavuye mu kazi nijoro arakaraba. Mu gitondo abyutse ngo yegure ajye ku kazi, asanga ameza atya.
uku kuryama ukabyuka ntago ari bisanzwe hari ipfu imana yagusimbukije none reka ndeke ibi ejo buri mu kwezi kucyenda iryinyo ryarandiye iryinyo amagara mu dokiteri w'inshuti yanjye ufasha umukobwa wanjye ndamubwira dokiteri kukijigo kiri kunjye ati ngwino nkurebe ngezeyo ashyira kuri mashini ashyira kuri kamera arambwira ngo kijigo cyawe cyaracukutse none biragenda bite ati icyo kijigo gifite imitsi ijya ku bwonko tugikuye wapfa icyo dukora icyo kijigo turagihoma kandi kugihoma birahenze ni nangahe ati ni 120 ikijigo kimwe nkurekire nshaka kubabwira amashimwe mufite uburemere afite ikijigo kimwe 120 ati niko bigenda nuko ko ntayabonera rimwe ati turakuzura umukozi w'Imana tugihoma muri fase 3 duhoma rimwe mu cyumweru ikindi cyumweru kagaruka ikindi cyumweru kagaruka bikaba birahuye burukuje uzajyuza na 40 ukuruza ni 40 konshure 3 iryibiru zawe yatanze nari mfite kuri mobile money aya mbere ndayasiga baroza barahoma cyumweru gishize ndagaruka baroza barahoma ntanga indi current icyumweru gishize ndagaruka baroza barahoma igihe biri biragiye kuryinyo rimwe ubaramenye ufite mu kanwa ushoje umwaka uyabare nawe nta nari muratanga higice byarampiriye se hamaze ameza abiri hazamo imisonga subiyeyo arambwira ngo igihomo ntago cyafunze hejuro kigomba gufunga rwo kugira ngo twongere dukorogoshore tugikuramo dushyiremo ibindi bishobora kugutera ikibazo gikomeye wareka tukarikura niko wambwiye ko umuntu yapfa wavuze ko gifite imitsi ijya ku bwonko none ugikure mfe ati biragoye rwo kongera kugihoma ati wa metriza tukagikura bitewe n'uburibwe numva gafite ndamubwira ngo ngaho gikure yazanye nyundo azana ama PS ana isinde juro ahambwira ati tugiye kugikura mbega inyundo mu kanwa arakubita arakubita ngiye kubona mbona gishikuyemo arakinyereka arambwira ngo ugize amahirwe iyo kivuyemo nabi hari amaraso ahora atonyanga aho kiba cyavuye atari ku buryo kirijigo kivuyemo bigaragara ko nta kibazo uzagira hari abantu bari mu iteraniro bashoje umwaka bafite amenyo yose ngo bakomere imana amashyi ubwo urumva ari byoroshye hari impfu imana yadusimbukije icyo ni kimwe mu bimenyetso bigaragaza ko umugisha wawe uhari kambabwirize imfunguzo zizagufasha uhura n'umugisha wawe uyu mwaka 2024 umuntu wese uri mu iteraniro izi mfunguzo urasabwa kuzicyura kugira ngo ugende uzikoreshe urebe ku mwaka utaha ubuzima urimo bwatandukana n'ubwo uzaba ugiye kwinjiramo umuntu wese uri mu iteraniro urufunguzo rwa mbere ushobora gufasha guhura n'umugisha wawe ni urufunguzo rwitwa kwihana umuntu uri mu iteraniro ugisambana ukiba ukinywa inzoga ukigambana ukiroga ntabwo nazi ku Kigali baroga ariko nabimenyeje ubundi ngo bajya baroga abarozi imwe musenga ngo murashaka umugisha muroga uzavahe mwandaya mwe murandeba gutyo ahubwo ngo ntandaya iba mu rusayi zibamo zisigaye zizamo murasabwa kwihana ibi ntago dushobora kureka kubibabwira ubaye uri mu iki gitaramo iyi tariki ya mbere 2024 uyandi kuvuge ngo uyu munsi nemeye Yesu nk'umwami n'umukiza ayobora ubuzima bwanjye kugira ngo mpure n'umugisha Imana yangeneye wakoze amaveye menshi waraye amajoro menshi guhera saa mbiri uri aha ngaha uyu ni saa 10 hafi n'imwe za mu gitondo burakeye ugataha uko waje utabwiye Yesu ngo mbabarire ibyaha byanjye umpuze n'umugisha ndakurahiye uzahera mu rungabangabo uzahora uzubyine usirimbe usimbuke uvuza akaruru utahe ariko hari ibyo utazabona uhawe amahirwe rero urufunguzo uze kurutahana ubwira Imana ngo umunsi mwiza nibuka nubona kwemereyeho tukeneye kuza kubona abasore n'abakobwa mu iteraniro bataha bafashe icyemezo bavuze ngo urufunguzo rwitwa kwihana turarucyuye urwo ni urufunguzo rwa mbere kwihana ibyaha urufunguzo rwa kabiri rwagufasha guhura n'umugisha wa Imana yaguteguriye uyu mwaka n'urufunguzo rwitwa kumvira Imana abantu bose baraha benshi bavuganye n'Imana ariko rimwe na rimwe gushyira mu bikorwa iby'Imana yavuze biba ikibazo hari abantu Imana ibuze ibintu bakabikomeza biragoye kugira ngo uzabone umugisha utumva iby'Imana yavuze niba Imana ikubwiye ngo nyuraha ikubwiye ngo reka ibi bireke ikubwiye ngo nzaguhera umugisha muri ibi kora ibyo ikubwiye ibi Abrahamu yarabikoze mu itangiriro 12 ni umugabo wumviye Imana Imana yabwiye ngo Abrahamu va mu gihugu cyaso jya mu gihugu nzakwereka iramubwira ngo nzaguha umugisha nzogeza izina ryawe iramubwira ngo uzaba umugisha
iramubwira ngo muri wowe nimwe amahanga yose yo mu isi azaherwa umugisha. Niwe mugabo wumviye Imana ahaguruka atazi yajya abwira umugore ngo iravuze kandi ivuze ntibeshya ngo ino tugende ivuze ko izaduhereza umugisha. Yemera guhaguruka atazi yajya yumvira Imana ivuganye nawe. Niba Imana ikubwiye ngo ukore ibi bikora ukwikubwiye kuko ari ibivuze izasoza icyo yavuganye nawe. Nimuvuge ngo amen. Amen. Urufunguzo rwa kabiri ni ukumvira Imana. Urufunguzo rwa gatatu mpite mvuga urwa kane rushobora kugufasha guhura n'umugisha Imana yaguteguriye ni urufunguzo rwitwa umwete, umuhati, ishyaka, kuraje. Umwete sinzi ko mwumva icyo ari cyo. Urumva umwete? Umwete, kugira umwete mu by'Imana ikubwiye. Dufite abantu b'abanebwe badafite ibyo bakora. Imana ngo yaravuze ngo izampa umugisha. Ukora iki? Utwara igare, ucuruza itomati, utwara moto, izaguha umugisha. Ukora iki? Ko nibyo ukora ubikorana intege nkeya. Urasabwa gutunga urufunguzo rwitwa umwete kugira ngo ugere ku by'Imana yavuganye nawe. Nubu munebwe biragoye. Abo twari kumwe kare nabibabwiye dufite amasezerano menshi Imana yaduhaye. Imaze kuyaduha idutega umutego ko tuyasatira tuyegera. Imana ikubwiye ngo mwana wanjye nzagukorera ubukwe tayari tereta. Wo dufite abantu ntazi ukuntu bameze. Imana ibwira ngo mwana wanjye ndi Imana ngukoreye ubukwe aho kugira ngo aterete akabyina igisirimba ahumirije by'ubyina ari kureba. Shyiramo umwete va mu bintu by'imikino. Ese murankurikiye? Imana ikakubwira ngo mwana wanjye nzaguha amafaranga. Hita ushaka make ujye gucuruza utangire kuko ari ibivuze izabikora. Yes. Ufite abantu bari mu iriteraniro. Imana yabwiye ngo izaha amamodoka nkuko nanjye yabimbwiye. Akakubwira ngo mwana wanjye guranejeje nzaguha imodoka. Warangiza ukicara. Ubusiguhaye wayimaze iki? Ntuza aho bakandagira. Ntuza umuhanda bagenderamo. Ubiguhaye wayikorera, wayisunika, wayirya, wayimaze iki? Abantu bari mu iriteraniro. Ndabizi ko benshi bafite amasezerano y'amamodoka nkuko nanjye ndifite. Imana yambwiye imodoka inshuro zirenze eshanu n'ubiri kuyimbwira. Ariko ikintu cyantangaje namwe cyabatangaza. Muri mwebwe hari umuntu Imana yigeze ibwira imodoka ikamubwira ngo kubera uburyo unejeje nzaguha n'umushoferi. Niba hari urimo ikakubwira ngo ndayiguhaye ariko kubera uburyo ngukunda nzaguha n'umushoferi, wowe uri igitangaza. Iyo kubwiye imodoka rero uba uzayitwara. Iki bikubwira icyo usabwa? Ujya kwiga. Habanza iki? Amategeko y'umuhanda. Niyo babanza kugira ngo ubone icyo bita provisoire. Iyo umaze gutsindira provisoire ujya gushaka permis. Rero nanjye byambayeho ibimbwiye inshuro zirenze eshanu navuga nti kajya kwiga amategeko y'umuhanda. Wabona Imana ibikoze ntigikina. Ngeze mu ishuri ngiye kwiga amategeko y'umuhanda nsanga biga ibintu by'abana byoroshye, ku bintu ngo by'imirongo ngo icagaguye, ngo imirongo miremire, ngo ibyapa ngo bya 80, ngo abana ngo b'imyaka 18. Ibi nibyo natinze use narindi hehe kwe. Ndabisoma ndabibroka. Mwarimu aravuga ngo batanze code tugufatire code yo gukora ikizami. Ni none se mufatira code. Bampa code njya kuri polisi kumuhima ngeze bampa mashini shyiramo code funguye nzamuye ikizami mbona ni bya bindi twize ngo gutsinda na manota 12 kuri 20. Avuga nti rwose ndabona 20. 12 ku mirongo ibintu nk'ibi ngibi. Ndatayipinga ndemeza hitamo ndakubita gusoza ikizami. Nkubita gusoza ikizami nyuma yanjye hari umupolisi nzamuye ku manota mbona hiyanditseho 11. Umupolisi arambwira ati kudahaguruka ni ngwino ndebere. Araza ati wabuze rimwe soka. Rimwe nkigera hanze mwarimu wanyigishije arampamagara arambwira ngo umukozi w'Imana watsinze ntimbuze rimwe. Arambwira ati bijya bibaho hani wacu utsinzwe uragaruka ugasibira wihangana uzahita uribona. Subira gusibira turi ku ijambo ryitwa umwete. Subira gusibira. Ngezeyo mbona bagaruye bya bindi kandi ngo nibyo turasubiramo. Icyumweru gishize aravuga ngo ko batanze code ngo ufatire. Nyese ko turi gusubiramo bya bindi fatira code. Amfatira code subira kuri polisi kumuhima bampa mashini sizemo ikizami nzamuye ikizami mbona ni kopi ya bya bindi twakoze bagaruye neza neza. Ndavuga nti noneho mbuze 12 aha nabafite ikibazo gikomeye. Ndakora ndemeza ndazamura icya mbere icya kabiri icya 12:20 ndemeza. Ubwo haba ari umupolisi uri nyuma yawe kugenda areba uko ukora mpita nkubita gusoza ikizami nkubise ku manota 11. Umupolisi araza aravuga ati kudahaguruka ntindebere kuko numvaga narebye na aravuga ngo ubuzi nota rimwe. So kamvuga nti n'ubundi niwacu ntawatwaye imodoka. Satani ni umugome abashaka kuduca intege. Sohoka nacitse intege.
ikuvuga nti ibintu ubundi najemo wasanga ari abahanuzi bagize amaranga mutima soka nabivuyemo ngeze mu rugo nituriza baza kuntumira mu giterane kicukiro giterane kitwa ngo garuka ushime ngezeho batanga promotion ku bantu ngo baze bashime imana baha abantu batanu haza umusore wa mbere washimye imana aravuga ati mfite ishimwe shaka kumufasha kumpera imana icyubahiro aravuga ngo ejo nabonye provisoire kandi nayibonye maze gukora inshuro 38 mbega umwete we mirongo itatu n'umunani yavuze amastade yakoreyemo yavuze online yakoze uturere yaratumaze akora ikizami abona ne abona arindwi abona umunani abona icumi abona icyenda inshuro mirongo itatu n'umunani nkaba mfashe icyemezo ndavuga nti mana ngiye gusubira kuyandikira niba arakoze mirongo itatu n'umunani nkaba nkoze kabiri gusa ibi bintu rwose we baragutereta rimwe bakubenga ngo ubivuyemo ongera uterete ongera udepose ongera waprayinge gahunda ni ugukomeza ukagira umwete ejo byaranze ariko none byakunda mu kwa mbere byakanga mu kwa kabiri bigakunda mu kwa kabiri byakanga mu kwa gatatu bigakunda komeza subirayo ndiyandikisha bwira mwarimu ntiho rero ndananiwe kuza mu ishuri mpereza ibibazo ampereza soft ibibazo bari 400 bari 100 sinibuka ibibazo yampaye byari byinshi ndasoma numva nabifashe ntifisabira code mwari ansabira code subirayo ku ishuri ya gatatu bampa mashine ndakora mbona ni bya bindi byagarutse igitangaza nkubise ku manota haza 10 ariko ibitangaza biragurira wasaba muri kunseka arimo abantu bamaze kumera nkanjye inshuro yaka ya gatatu ngeze mu rugo nganira na madamu ahangaye ariko se nta kibazo ufite ni ntacyo gatatu mu kinyarwanda ndavuga ni nayobye ubundi bwa gatatu mane nakoze mu cyongereza cyangwa mu gifaransa wenda nkareba ahangaye ati none se ubu ngubu urumva bimeze bite ndumva ndashobora gusubirayo ati koko ni koko ahangaye ati ariko rero ushobora kuba biriya bintu utajya ubyiga waretse nkigirayo ndavuga nti imana ishimwe agende nawe ndebe ndamwandikisha aragenda ariga ajyayo ageze ajya kuri polisi kumuhima arakora akoze abona umunani arazambwira ati bya bintu burya ntago bisanzwe ati birakomeye nese ibyo nakubwiraga arambwira ati ariko ngiye runyandikisha nanjye nkore nk'inshuro wakoze ndamwandikisha ku nshuro ya kabiri agiyeyo abona 18 abaratsinze araza arambwira ati natsinze ubu rero yatangiye kwiga imodoka we ari gutwara ariko nanjye mu kwa mbere nzongera nkore inshuro ya kane umve ibi bintu nasanze bisaba gushishikara ntabwo ugomba kuvuga ngo byanze ni byange none ariko ejo bizakunda urufunguzo rwitwa umwete urufunguzo rwitwa umuhate Zakayo yararukoresheje agiye kureba Yesu aravuga ngo uko bimeze kose simva hano ntamubonye ndurira igiti ajya mu giti agira umwete Yesu aramureba ambwira ngo Zakayo ururuka uyu munsi ndarara iwawe umwete wawe uzatuma Yesu akora ibintu bidasanzwe mu buzima bwawe uyu mwete Bartolomayo yarawukoresheje arasakuza baramucecekesha aravuga ngo sinceceka ndashaka kureba Yesu urasaba gutunga urufunguzo rwitwa umwete umugore arumaze imyaka 12 ava amaraso yarabyiganye aravuga ngo byanga bikunda ndakora kuri Yesu urasabwa kugira umwete urwo ni urufunguzo rwa gatatu uyu mwaka 2024 musabwa gukoresha kugira ngo tugere ku by'Imana yavuze ababwiriza umwete abaririmba umwete abakora ku rusengero umwete abacuruza umwete abahinga umwete buri muntu wese uri ahangaha ikintu cyose akora akoresha urufunguzo rwitwa umwete mani kakubwira mu mwana wanjye n'ucuruza icyayi n'amandazi zaguha umugisha ukabyuka saa tanu amandazi bayarya ryari koko urumva atari ikibazo igihe tugezemo n'igihe cyo kuryama dutinze tukabyuka kare gerageza ugire umwete kandi umuntu wese Imana izamuhera umugisha mu cyakora ubungiye umugisha wanjye uri mukubwiriza niho namariye evidence kabisa nasize mu mwete aho dufite ikibazo cy'abantu bananiwe kutwara moto ngo bashaka kuza kubwiriza si ibyawe jya kuri moto ushyire mu mwete hari umugisha wawe wibivanga urwo rufunguzo murarwumvise se urabanebwe bari hano baze kwihana tuze kubasengera mugire umwete uyu mwaka n'umwaka gukora cyane urufunguzo rwa nyuma rwa kane rwagufasha guhura n'iby'Imana yavuganye nawe ni urufunguzo rwitwa kwimenya kwisobanukirwa kumenya uwo uri we wowe uri nde ukeneye umugisha ubundi uriyizi
dufite urugamba rw'abantu bashaka Imana ibahereza ibintu byayo kandi batari basobanukirwa abari bo. Mfite ubwoba mu iki gihe, ubu ngubu ibintu byarivanze. Ntitukimenya abakobwa n'abagore. Iyo utari wisobanukirwa, kenshi ugwa mu makosa, ukagwa mu mutego, ukabura umugisha wari ukwiye kubona. Kubera iki wishushanyije? Ntago ndabona intare igendana n'imbwa. Ntago bishoboka. Sindabona imbwa igendana n'intare. Ariko ibintu byarivanze, abakristo n'abapagani ntitukimenya kubatandukanya. Umuntu arashaka, yamara kuba umugore, agakomeza akanura nk'abakobwa. Byarahindutse. Reba nk'abagore. Wambare nk'abagore. Ugende nk'abagore, uvuge nk'abagore, witware nk'umuntu washatse, isobanukirwe, ugere ku rwego, umuntu nakureba, si ngombwa ngo tubwire kuri umukristo. Imyambarire yawe, imivugire yawe, imikorere yawe, izatubwira icyo uri cyo. Si ko kutisobanukirwa ari igitangaza. Umuntu wize nkawe, umuntu w'umusirimu nkawe, wize, ukajya mu isoko kugura ipataro, ugasanga hamanitse ipataro ebyiri, ipataro icitse n'inzima, ukagura icitse, ugasiga inzima. Ubwo ntufite ikibazo. Iyo umuntu atari yisobanukirwa, agwa mu rugamba, agwa mu mutego, atarazi, ariko umuntu wisobanukiwe. Hari ibyo atarya, hari ibyo atanywa, hari ibyo atambara, hari aho aticara, kubera iki? Yamaze kumenya uwo ari we. Hariza mukavuga ngo intwari ngo zatubanjirije, ngo ziradutegereje, bariya bagabo barisobanukiwe. Ubu Daniyeli ahantu yicaye wahicara. Ahantu Daniyeli yicaye, ubu wahicara, wa musore we. Daniyeli ahantu yicaye wahicara ngo Daniyeli ngo arantegereje tuzi Daniyeli bamuzaniye inyama na vino ibwami ku meza. Musore wisobanukiwe aravuga ngo hoya simbirya, ngo agambirira mu mutima, aravuga ngo ntabwo nziyandurisha ibyo kurya by'ubwami. Ariko we bije byose urarya, bije byose uranywa, warangiza ngo bamutaye mu rwobo ngo intare ntizamurya, ngo nanjye bantayemo ntizandya, zakuryana n'imyenda wowe. Wariye ibitaribwa, wanyoye ibitanyobwa, wambaye ibitambarwa, gera ku rwego wisobanukirwe, ku buryo umuntu nakureba amenya ngo urinde. Si ko abantu batari bisobanukirwa. Iyo ushaka kunywa icyayi ukinywera, iyo ushaka kunywa fanta wicara. Wowe ugomba kumenya ngo ndi umwana w'umwami. Umwana w'umwami ntarira habonye, umwana w'umwami nticara habonye, umwana w'umwami ntagenda uko abonye, kubera ko abamaze gusobanukirwa uwo ari we. None rero ndagira ngo munyemerere izi mfunguzo mvuze uko arenye. Turashaka gusenga tuzisaba Imana. Uri wese uri mu iteraniro atekereza urwo adafite abwira Imana ngo urunda rukeneye. Kwavuze urwitwa kwihana ibyaha, umuntu uri muri twebwe atari yakire Yesu nk'umwami n'umukiza. Tumwifurije gutanga urufunguzo muri iki gitondo. Kabiri, kwavuze ngo nukumvira Imana, ushobora uje kugeza ku rwego wumvira abantu ntiwumvira Imana. Ubwira Imana ngo nkeneye urufunguzo rwitwa kumva ijwi ryawe akumvira. Gatatu, kwavuze ngo urufunguzo rwitwa umwete, umuhati, ishyaka. Niba uri mu iteraniro uri umunebwe, ubwira Imana ngo Mana nkiza ubunebwe. Ntizubunebwe. Twari ngo ugera mugasanga umuntu ni umunebwe n'amasahani ntayoza, n'abana ntabakarabya, ibintu byose ni umukozi. Gabanya ubunebwe, gerageza, gerageza. Si izo nzara zakoza amasahani, izo nzara zamesa. Zaharyana. Nyabunebwe, ugabanye miteto. Kane, turavuze ngo ni urufunguzo rwitwa kwisobanukirwa, kwimenya. Hari abantu bari mu iteraniro baba bakeneye izi mfunguzo ngo tubwire Imana ko tugiye kurutaha, kuzitahana, tugiye gutangira uyu mwaka, tugiye gutangira uku kwezi, tugenda dusatira ibyo Imana yavuze, ariko natwe twabigizemo uruhare. Niba uri mu iteraniro ukaba wumva ibi bintu bikureba, ukaba wumva isengesho warisengerwa, uhaguruke mu mwanya wawe, tubwire Imana igira uko ikugenza mu iteraniro, mu izina rya Yesu. Amen. Mani baho umugisha nashoje, kandi sinzi niba hari ibindi utekerezaho, niba hari ibindi wibazaho. Izi mfunguzo mvuze nenye, ushobora kuba ukeneye rumwe, ushobora kuba uzikeneye zose. Haguruka dufatikanye tubwire Imana ngo twagutaramiye, ariko tumenye ko uyu mwaka hari umugisha tugomba guhura nawo, ariko hari kondisiyo kugira ngo tubashe kuwakira. Rero mwe muhagurutse, Imana ibagirire neza, Imana ibumvire, ubitekereze mu mutima wawe, ubwire Imana ngo ndumva nkeneye umwete, ndumva nkeneye kwimenya, ndumva nkeneye kwisobanukirwa, ubwire Imana ngo icyo nkeneye ni iki ngiki, Imana yacu iri hano kandi irabyumva. Rero tugiye gusenga, ariko mbere yuko dusenga, abahagaze tukomeze duhagarare, ariko dutangaye amahirwe nanone. Hari umuntu uri muri twe, haba mu bahagaze, haba mu bicaye, utari yakizwa, utari yakira Yesu nk'umwami n'umukiza, akaba akigendera mu ngeso mbi, mu byaha. Akaba avuga ati inzoga yarananiye,
itabi ryarananiye, ubusambanyi bwarananiye, gusomana byarananiye, kwikinisha byarananiye, ariko ndumva imbaraga zirahanga izo ngeso zazincaho ngatangira uyu mwaka nanjye ndi umwana w'Imana. Niba urimo ntabwo twata tutaguhaye amahirwe niwe waduteranije, urambura ikiganza tugusengera Imana. Adiyakoni bamfashe, ndabona umwe hariya, murambura ibiganza mwe mwirebe inyuma n'ahandi, buri wese atekereze, buri wese atekereze. Umuntu uri kumva yasengerwa by'umwihariko arambura ikiganza. Niba hari ikintu cyakunaniye, tugiye kubwira Imana igushoboze kukinesha, iyi tariki uyandike mu matariki uzajya ushimaho Imana. Ujye ubwira Imana ngo tariki ya mbere y'ukwezi kwa mbere 2024 muri veye yabereye muri Foscoy nahahuriye n'umugabo witwa Yesu ampindurira ubuzima, agufata icyemezo. Rambura ikiganza tukwingengera Imana, mumfashe aba protocole, murambura ibiganza. Dore n'undi hariya, mumfashe protocole. Abadiakoni n'aka kazi Imana yatuzaniye kugira ngo tukabemo. Yesu aguha umugisha, Yesu abahereza umugisha. Muraza kwihangana, muze mupfuka amahanga hangira ngo kamera ntijye ihagera, hari ababyanga wenda ngo batagira, ariko niko twabigenje. Mutere intambwe, mwarambuye ibiganza, mwegere hano mushumba abasengera Imana. Mutambuke, mutambuke, abantu mwese muhaguruke mwikicara. Dore icyatuzanye ni iki? Mupfuka amahanga, muri abasore beza nk'aba ngaba, mupfuka amaho ngaho, muri abakobwa beza nk'aba ngaba. Nava. Iyo nzoga urayinesha, tambuka. Iryo tabu urarinesha, tambuka. Uko kwikinisha urakunesha, tambuka. Ubwo busambanyi urabunesha, tambuka. Ubwo bujura urabunesha, tambuka. Ibyakunaniye, tambuka. Inshuti mbi, tambuka. Tandukana nabyo uyu mwaka w'umuntu udasanzwe. Bakristo ba Foscoya n'abashyitsi batugendereye, muhaguruke. Niba mudasinziriye, muhaguruke. Umuntu umva adafite ikibazo cy'umugongo, ahaguruke. Dore ikintu cyaduteranije. Dore ubunani, dore umwaka mushya. Ababyumva barabyumva. Dore nibi. Haleluya! Nibi. Nawe umutima uri kubibwira. Tambuka. Sawa. Tambuka. Yo, basore beza. Nawe urakoze cyane. Yo, uhuye na Yesu mu rukerera. Aye. Uhuye na Yesu mu rukerera, ariko ndanezerewe. Muri Foscoya habaye ibintu bikomeye. Mega basore. No hanze muturebere mwakagira Imana. Abadiyakoni bo muri Foscoya, mutugerere hanze. Hagira umuntu utaha. Dore umusaruro, Mana ishimwe. Dore veye niyi, celebration niyi. Nta usigaye, Imana iguha umugisha. Yesu aracyahamagara. Ngwino ubabarirwe. Ngwino ubabarirwe. Oh, tugiye gusenga. Ntekereza ko ntawe. Ariko tugize ubunani. Ndanezerewe. Niba hari ubunani bunejeje, ni ukubona abasore n'abakobwa bangana batya, bateye intambwe, bimutse, bavuye muri uriya bakaridayi, bemeye kujya. Urakoze nawe. Niki cyakunaniye? Tambuka. Zitingwino sange mutima nkunda cyane nakubaba. Kasaba abashumba begera aba bantu maze kumpera umushumba Solange Madame Pasteur microphone, bamumpera microphone. Abandi bashumba bari mu iteraniro mwegera aba bantu, azamura isengesho, namwe mugerageze usengera aba bantu, mubarambureho ibiganza, mubwire Imana ngo uyu ni umusaruro tubonye. Ko mujya mubigenza hano simbizi, niba murabasubiza mu myanya, niba hari uko murabigenza, iryo ni ibanga ryanyu, ariko Imana ikoze akazi gakomeye mu iri teraniro. Itorero mwakomera Imana amashyi menshi cyane. Reka umushumba tuyobore mu iryo sengesho, egere hano hino, namara gusenga, umuyobozi wa gahunda araza guhita akomeza tuyobore n'aba bantu. Turashaka ko aba bantu umwaka utaha, uyu mwaka dutangiye, bazatubera umugisha mu itorero no mu buzima busanzwe. Kari umushumba, Yesu abagirire neza. Amen. Reka dukomere Imana amashi. Abadiyakoni cyangwa abantu banakoze wa murimo wa mbere wo kwandika bakijijwe mbere,
umuvuga butumwa wa mbere abwiriza bishop hakijijwe abantu barenga 40 aba nabandi biyongereye kubari bakijijwe mureke iteraniro dukomera imana amashi iyiveye cyangwa ya makeshi niki nico imana yari yagambiriye kugira ngo tuyakore so kugira ngo twebwe dukijijwe tuze turirimbe dusenge dushime iby'Imana yakoze hari abandi benshi bakiri mu za kandi ihame rya nyuma rya karindwi yatubwiye niryo kugenda tukaja kurova Imana rero yabatuzaniye muri veye Imana ihabwe icubahiro Mana turagushima izina ryawe nirihabwe icubahiro muri iki gitondo cy'uyu munsi wa none unejeje imitima yabera bateranye muri veye muri Four Square imitima yacu iranyuzwe ubwaya masaha igitangaza ukoze mwami umuvuga butumwa wa mbere hakijijwe abantu barenga 40 haboneka n'ababagurira za bibiliya umuvuga butumwa wongeye kugaruka wa kabiri mwami harabera wongeye kuzana hari indi minyago harabukuye mu byaha harabari mu byaha bikomeye twebwe tudashobora kumenya mwuka wera ajya agenda akagera mu mutima akarondora akemeza umuntu akamukura mu ngeso akamukura mu kwikinisha akamukura mu biyobya bwenge akamukura mu nzoga akamukura mu busambanyi akamukura mu nshuti mbi nta wundi ugikora ibyo ni mwuka wera turagushimiye ko muri aya materaniro wakoze rori ikomeye aya materaniro agaragayemo umusaruro ukomeye harimo abana b'abakobwa n'abahungu abadamu n'abagabo bongeye kugarukira Kristo mwami izina ryawe rihabwa icyubahiro iyiveye ya 2024 hari ubuzima bw'abari kure nawe bwongeye kugaruka imbere yawe imitima yakira nezerewe niyi mpamvu yo gusirimba niyi mpamvu yo gutinda imbere yawe nukubera ko harabaje bongera kugaruka mu busabane nawe mwami bene data bafukamye hano imitima yabo wayiganirije bagaragara ko hari ibyo bakoraga bidakwiriye mu maso yawe mwuka wera bafashe basange ubahe kuzinukwa ubahe guheba ubahe guhugwa mwuka wera yatuma duhugwa tugahugwa ibya kamere tukabivamo ahubwo imbuto z'umwuka zikera mu buzima bwacu mwami ubasange uru rugendo batangiye nimba harimo nabakizwa bwa mbere ubane nabo ubashoboze ubahe gutandukana n'ibyakera ahubwo winjire mu buzima bwabo utangizanye nabo 2024 ubu mwaka mwiza wo kwakira urufunguzo rusha batubwiye ngo urufunguzo nyarwo rukwiriye rubanziriza izindi funguzo zose batubwiye no guha Yesu ubuzima bwawe akabuyobora bene data bafashe icyemezo cyiza kandi gikomeye cyo gushira ubuzima bwabo mu biganza bya Yesu mwami bayobore muri byose ntabari bo ubaje imbere muri byose ubashoboze muri byose ubagenderere ubakomeze mwuka wera ababe hafi abashigikire uyu mwaka ubabere umwaka mwiza kugira ngo babashe kugendera muri zifunguzo kwarenye batubwiye harabera mwami bahagurutse imbere yawe kugira ngo ubashoboze buri muntu wese haraho yagaragaje ko hari icyo atarashoboye birashoboka ko ari mu mwete mwami uwongere utwongere umwete wo kugushaka wongere wongere buri wese wahagurutse urebe icyatumye ahaguruka umwambike imbaraga zo gushobora ni wowe ujye udushoboza tujye dushobozwa nawe Kristo ujye uduha imbaraga zo gufata imyanzuro myiza muri uyu mwaka twinjiyemo wa 2024 wakoze mwami kubana natwe dutangiza kuva saa 2 kandi urakoze kuko ukomezanye natwe ndetse akarusho waduhaye iminyago yababasha kugaruka imbere yawe izina ryawe rihabwe icubahiro muri byose tugukomeye amashe tubigushimira kuko ari wowe wabikoze